Ndashaka mbasobanurira ikintu kimwe amaso y'abagabo benshi atajya apfa kubona. Burya hari impamvu abagore bahora bagerageza abagabo basa n'ababacisha mu isuzuma cyangwa se mu irushanwa, kandi ibyo bakabikora bazi neza ko abo bagabo batarahivana byange bikunde bari buhagwe. Kubera icyo umusirikare wananiye abandi kuba bamugusha cyangwa se bamutega, bisaba ko bamutega umugore kugira afatwe. Kubera iki byasabye Samusoni ko yoherezwaho Delila ngo agombe yicwe. Kubera iki se umucuruzi ruharwa wagendeye ku mategeko ubucuruzi bwe bukunguka bukazamuka ahura n'umugore rimwe cyangwa se umugore umwe, tayari ubwo uwo mugore agahindura ubukire bwe umwuka umuyonga mu mezi make cyane? Kubera iki se nijoro cyangwa se mu mezi abiri ashize nawe nureba neza urasanga hari umugore cyangwa se umukobwa wagerageje kugukoresha ikintu nk'umugabo utashakaga cyangwa se nk'umusore, wenda ukaba warahivanye cyangwa se ukaba uri kwicuza ibyo wakoze uwo munsi, amakosa wakoze icyo gihe. Ubuzima tubamo buragoye kandi uko bugenda bucya burushaho gukomera no kuba amayobera akazi. Iyo ucunze nabi umenye watakariye. Umva amasomo y'ingenzi rero twungukira mu kiganiro Agatabo, amasomo yagufasha mu buzima. Turi tariki 24 n'ukwezi kwa kane, umwaka ni 2025. Muri iki cyumweru ni mu kiganiro twariye amasomo y'ubuzima, reka turebere hamwe impamvu abagore bahora bashaka gusuzuma imbaraga z'abagabo, ndetse turiga nuko nk'umugabo wajya utangira kujya utsinda buri gihe ukihagararaho ukahivana. Imbaraga zose cyangwa se umuteguro cyangwa se umutego yaba yazanye, ubwenge bwose yashyiramo nk'umugore, amayeri ukaba wayatsinda. Nitwa Mugisha Samuel, aya ni amasomo y'ubuzima. Nimukore subscribe niba mutarayikora, ubundi dukomeze. Ngewe nawe uko biri kose hari ikintu dushobora kuba twarumvise nabi. Abagore cyangwa se abakobwa ntabwo badusuzuma nk'abagabo kuko ari abantu babi cyangwa se abana babi kuko isi igenda ibibita. Narabyumvise ngo umugore si umuntu. Nutekereza nawe nta nubwo biraza kugusaba imbaraga nyinshi ngo wumve ko umugore ari umuntu koko. Gusa abagore bisanga nushaka ubyite ko ariko bateye muri kamere yabo, gusa bisanga bari gusuzuma abagabo bahura nabo ngo bakunde barebe ngo abo bagabo bazi kwihagararaho bingana iki. Iteka bahora bafite inyota yo kwiga ngo umugabo bari kumwe ni bwoko ki, ubundi bari kuvugana nande. Amasuzuma y'abagore bisa naho ari nk'umuriro uba waka muri bo ukeneye kuzinywa. Bisa naho bitagombera ko banabitekerezaho. Ubwenge bwabo bufite ukuntu bubasunikira gusuzuma ubuhangange bw'umugabo, icyizere yigirira cyangwa se imbaraga ze zo kwihagararaho. Bivuga ko hari impamvu zishobora kuba zatuma umugore cyangwa se abagore bagukora ibi ngibi. Ese uyu mugabo yabasha kunyobora nk'umugore ngakurikira, cyangwa se nzamuyoboza inkoni y'icyuma, cyangwa se namuyoboza inkoni y'icyuma? Ese ahubwo yaba ari umugabo uzahagarara ashikamye mu bihe by'ibibazo cyangwa se azasusumira? Abagore ni uko bameze. Muri we niyo byamubaho atabizi, wenda ku basore cyangwa se ariko n'abagabo nabo bagira aho bahurira n'abagore cyangwa se abakobwa, ibyo bibaho. Umukobwa uzamwandikira atinde kugusubiza, yego bizagucanga. Azaca intege utuntu wikora dutuma ugaragara nk'umugabo koko, wenda nko kudasesagura amafaranga yawe, kuba ufite amahame ko utajya ujya mu busambanyi n'abakobwa wenda runaka, wenda mu mahame yawe utajya unywa inzoga. Rimwe na rimwe muzapanga guhura abihindure ku munota wa nyuma, uhindura gahunda mwahanye. Rwose azabikora cyangwa se azikora ibintu by'ubugoryi ndetse bizakubabaza. Kenshi azaba areba ati ubundi uyu mugabo agira gahunda, ateye ate, afite intego ki, mbese yihagararaho bingana iki ku mwanzuro we cyangwa se muri gahunda ze agira. Abagabo ba feke dore icyo bazakora, bazata umutwe icyo gihe, bazaburana basaba ibisobanuro ku buryo baninginga cyane babaza impamvu babibakoze. Tekereza nawe ariko kubona umuntu w'umugabo waba anubatse yapanitse ari guha ibisobanuro akana gato k'agakobwa, yisobanura yakubise hirya no hino, kamushyize ku murongo koko. Kwisobanura ameze nk'akana gato k'agahungu ari gusaba uruhushya nyina wako ngo kaze basi gutaha nijoro katinze. Ngewe nguha inama z'ubuzima ku buntu hano kuri channel ya Telemontagne Rwanda. Buri uko uzakabya uri mu mubano ugirana n'umugore runaka, cyane cyane abanyarwandakazi, uzaba watsinzwe irushanwa. Irihe rushanwa?
Yego rwose ntabwo ari uko azaba yakwanze cyangwa se abona uri umukene kubera ko se udafite ejo hazaza, oya, ahubwo azaba yamaze kubona ko uri umugabo utazi gutuza mu gihe ukomerejwe cyangwa se uri ku gitutu. Yamaze kubona ko utamushyira ku murongo nawe ubwawe kuko biba byakunaniye, ntabyo wishoboreye. Urashaka kujya utsinda ikizamini buri gihe, isuzuma ry'abagore. Mu mibanire yawe n'abandi cyangwa se n'igitsina gore, jya utuza, ugume ku murongo kandi ugume uri mubi cyane umwe batinya. Buriya nta kintu cyakubera cyangwa se cyakubera cyiza nko kuba umugore yakunyuza mu isuzuma ashaka kureba ibyawe akabona uramusetse cyane rwose, wamubonye kandi akiza. Yashaka kuzamura ubwiyemezi bwawe no kubukurogoshora ugasubira inyuma aho gutera intambwe ijya imbere wishyira hanze. Biroroshye kubyumva, niyigira nkaho ntabyo yitayeho nawe ba nkaho ntacyo bikubwiye rwose bitagufasheho. Wiba nkaho usonzeye cyane ko yaba akuri iruhande cyangwa se ari kukuvugisha. Abagabo mwubatse mujye mwita ku bagore banyu, ntimwikomeze ariko mubika utu tuntu namwe mu mitwe yanyu. Mwibuke mukore subscribe. Buriya umugabo ubasha kugenzura amarangamutima ye, uwo ni umugabo utabasha kubona ahantu henshi hano ku isi. Abenshi babaho bibaza uko bakosora amakosa baba baragiye bakora kubera imyanzuro y'ubugoryi ahubwo yaturutse ku marangamutima. Umugabo wigenzura niwe uba uri umugabo koko. Buri mugore agucisha mu gisa n'isuzuma ngo arebe uko imbaraga zawe zingana kuruta uko yaba ashaka kugusenya. Ese uri uwuhe bwoko bw'umugabo? Ese uri umugabo wabasha gushikama mu gihe cy'umuyaga cyangwa se cy'ibibazo ukaba wamuyobora nk'umugore? Igihe cyose urufatiro rwawe rwa feke rero, umugore iteka azatakaza agaciro akugenera. Ntuzarakara icyo gihe kuko uko bateye ntabwo bibemerera kugumana n'abagabo ba feke n'abagore. Bigenda gute rero iyo asanze uri umugabo w'intarumirwa wihagararaho cyangwa se uri umusore atapfa kuyobora uko abonye? Umugabo cyangwa se umusore utinginga, udasabiriza, utisobanura igihe cyose bitari ngombwa, umugore azatangira kwiyoroshya imbere yawe. Umugabo uzatangira kuyoberwa uko bigenze n'uko byabaye. Icyo gihe uzaba watsinze isuzuma rero. Ntabwo uzabyumva henshi, gusa ntabwo umugore akunda umugabo kubera ko amukunze nyine cyangwa se kubera urukundo, ahubwo akurikira ububasha bwe bwo kuyobora. Gutyo uri kubitekereza nibyo birababaje kuko nta na rimwe umugore azakuyoboka igihe ukiyoborwa n'amarangamutima yawe. Abagabo bashimagiza abagore b'amagambo meza, uturingushyo, hano ntabwo barokoka. Ibintu biba ari bibiri, uri kuba mwiza kurushaho nk'umugabo cyangwa se uri kwiyangiriza imbere y'igitsina gore nyine. Aba ari ikibazo cy'amahitamo gusa. Aya ni amasomo y'ubuzima. Mukantenguhe rero, burya iyo mubikoze cyangwa se iyo mubinkoze mwakabaye kuba mujye n'imbere y'abantu mugasaba imbabazi. Kubera iki mwisuzuguza nk'abagabo? Ukeneye guhagarara nk'umugabo cyangwa se ukava mu nzira ukegera ku ruhande abagabo bakigaragaza. Iga amasomo y'ubuzima cyangwa se uzahore uri impumyi muri iyi si. Sinzi ngo unkurikiye uherereye hehe, gusa iyi nkuru igukoze ku mutima, hereza ikiganiro like, jya munsi y'iyi video wandike ijambo rigira riti duhereze ibindi. Nanjye ndashyiramo agatege ubundi turusheho kujya tubona amasomo y'ubuzima. Mugisha Samuel ninjye mwari kumwe kuri microphone. Reka tuzasubire ubutaha.